nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo. Yesu nashimwe. Nongeye gushimira Imana yongeye kuduha uyu mwanya. Umushumba amvuzeho amazina uwo ndiwe, kandi kuba mbonye abantu batanzi njye mbyita inyungu kuri jye no kuri mwe, kuko mbaye mpora nza ngasanga abantu banzi gusa, ntabwo muba muvuka, muba musaza gusa ariko muba mutavuka. Kuba rero mbonye abantu banzi ni byiza. Ni nk'uko umuntu uzi kureba inka zizagwira azibwirwa no kubona mwinyana. Yasaba umugisha. Soma ijambo ry'Imana mu gitabo cya mbere cya Samweli, ibice 16. Igitabo cya mbere cya Samweli, ibice 16, umurongo wa mbere. Bukeye Uwiteka abaza Samweli ati, uzageza he kuririra Sawuli kandi nanze ko aba umwami wa Isirayeli? Uzuza ihembe ryawe amavuta ngo utume kuri Yesayi w'i Betelehemu, kuko niboneye umwami mu bahungu be. Amen. Twambuke tugende tujye ku murongo wa 13. Samweli ahera ko yenda ihembe ry'amavuta ayamusukiraho imbere y'abakuru be. Uhereye ubwo umwuka w'Uwiteka akageza kuri Dawidi cyane. Nuko Samweli arahaguruka asubira i Rama. Amen. Turi ku ijambo ryacu rero ryo guhagurishwe n'Imana, iryo tugarutseho. Kandi nifuje ko kubo twabanye mu gitondo twasa n'abacumbukuriye ha hantu, kuko ntabwo ibintu ngiye kuvuga ari igice kije ukwacyo, ahubwo ni nka suite cyangwa continuité y'ibyatambutse kare. Ubwoko bw'Abisiraheli bamaze kugera i Kanani, igihugu kimaze kubohozwa gitunganye, n'aba bacamanza bose twavuzeho uko ari 12, na Samweli wasoje iyo periode tw'abacamanza. Burya Samweli yarabayoboye rero, yarabayoboye asimbuye Eli, ariko abayobora Imana imukoresha cyane cyane mu buhanuzi. Niko ijambo ry'Imana rivuga. Yabayoboje ubuhanuzi, ariyo mpamvu bivuga ngo icya mbere yarundukiye muri bwo kurunduka. Icya kabiri ngo kandi Imana ntiyemera ko hari ijambo rye na rimwe rigwa hasi. Amen. Icya gatatu haravuga ngo ubuhanuzi bwe burakwira uhereye i Dani ukagera i Berisheba. Samweli arabayobora nk'umucamanza, nabisobanuye mu gitondo, nk'umucamanza, nk'umutambyi kandi nk'umuhanuzi, kuko Imana yabonaga byose babikeneye, ishima kubihuriza mu muntu rero umwe. Imana nishimwe. Ishobora kuba yarafashe icyo cyemezo kubera uko yari ibonye Eli ashaje n'amateka asazanye. Ariko murankurikiye, mureke gusoma mu nkurikire. Mu by'ukuri amateka Eli yari asazanye ntabwo yoroshye. N'ibintu Imana yamuvuzeho ibwira Samweli byari bikomeye, byari bibishye kubyumva ku muntu nk'uwo usaziye mu murimo w'Imana. Umva irya mbere uko rivuga. Mu gice cya kabiri cy'iki gitabo
umurongo wa 30 haravuga ngo nukuri nari naravuze yuko wowe n'inzu yawe n'ab'inzu ya so muzajya mugendera imbere yanjye iteka, ariko ubu ndabihinduye. Umuntu unyubashye niwe nzubahisha, unsuzuguye nzamusuzuguza. Umva irya kabiri, ibyo mbitewe nuko abahungu bawe babiri Hofuni na Finehasi bari basinzu yanjye, basuzugura ibitambo byanjye, ubireba nka se, ufata mama utetesha ibyo birara byawe, binyangiriza ibitambo, basuzuguza ibitambo byanjye mu Bisiraheli, kugeza ubwo ubwoko bwanjye buretse gutamba bitewe nabo. Ubirebera icyo kintu cyo cya mama cyo gutetesha ndakiguhora nacyo. Cya gatatu, nta muntu kibonyeho gusimbura, kuko imigisha yose natanga, ubundi imigisha yose Imana agiye itanga iha abakozi bayo, harimo ko mu rubyaro rwawe ruza gusimburaho ku ntebe. Uwo mugisha ndawukwambuye. Niyo mpamvu rero mwabonye wo kumusimbura, ariko Imana yaranangaje cyane, no mu gitondo nabivuze. Niyo mpamvu mwabonye wo kumusimbura, Imana imubika mu nda y'ingumba. Unyemereye wakwihanganira ikikubitsemo, kuko ubwato butwaye ibiremereye nibwo butinda mu mazi. Ntabwo remorke ihagurutse kuri Brasserie Gisenyi igerera rimwe hano i Kigali na Coaster ya Virunga. Itonde, ibintu biremereye bigende gahoro. Amen. Imana imubika icyo gihe cyose ngo uzibyinda ye irayifunga, naho ibitsemo gusimbura nde arabayobora, kuko ari Imana irahagurukije. Ariko ngo mu minsi mike na bwa bupagana basanganye na za ntege nke zabo na kwakugwa kwabo, ngo baratobora baravuga tumva twajya kutubwire ko ntidushaka umuhanuzi, ntidushaka umutambyi, ntidushaka umunyamasengesho, ntidushaka iby'impano, oya mva twajya kutubwire ko dushaka perezida. Kandi duhindukire utubwira ko umutuboneye. Turashaka umwami utugendera, ujyamo na mpuzamahanga, utuvuganira, turashaka kuba leta nk'izindi. Ngo se mwaravuga ati niko Imana aho iri mu ijuru yari yishimiye kubabera umuyobozi, yari igikomeje yumva ishaka kubabera umuyobozi, ikabiyoborera yonyine nk'uko yabikuriye mu Egiputa ikoresheje umugaragu wayo Mose, ikabatwarira icyo. None murashaka umwami? Reka nze njye kubibwira twumve icyo bivugaho, mukayandaje ndababwira. Anyarukira ku Uwiteka. Buriya niyo mpamvu abakozi b'Imana ibabwira vuba, ibizi ko inyuma batwutse igitutu batuzonze. Ijya imbabare tubwire vuba, kuko izi ko bategereje feedback. Yapfuye kuhagera, iramubwira iti burya bagutesha umutwe nari mpari. Nini mu mbyumva nabirebaga ko bashaka umwami, kandi ugenda ubambwire ko umwami mubahaye, ariko mubahaye mbabaye. Ntabwo ari umwami mbahaye favorablement par la bienveillance, simbikoze nishimye, mbikoze nguwe nabi, kuko ngira nari nkibakeneye ngo mbankadre moi-même, ariko muranyishe murashaka umwami bashaka. Kanze mubahe ntacyo, ariko uwo mbaha azabahagama, azababiza icyuya, azabumvisha. Itorero ry'Imana, Imana iramubashakira, itamukuye muri worship team, itamurebye mu banyamasengesho b'abinginzi,
ntiyamukura mu bagabo bari aho ngaho bakoze inyubako, mushakira mu bahungu bazi gukina igisoro bakivamo bakajya mu ikarita, basogongera uruyama rwose rwo mu kabuga. Naho yamushatse Sawuli mwene Kishi. Ntimumwite umunyamasengesho, ntimumwite umudiyakoni wicazaga abantu protocol, no. Kubasoma Bibiliya neza mukayitondera, iyo mpamvu muzabona atarimikishijwe amavuta yo mu ihembe, yasutsweho ayo mu icupa mu mperezo. Ahantu hose muzasanga amavuta agiye mu icupa, muzayitondere. Agiye mu ikurubuye muve ku mavuta. Ariko haleluya, reka nsimbuke gatoya ndacyaryohewe cyane. Umunsi Imana yabonye uwo ushaka kandi yiboneye, yaravuze ngo bajyane yo mu ihembe kandi bayuzuze. Uyu mwana w'umuhungu Bibiliya itubwira ko yagiye gushaka ingamiya za Sekishi. Biri mu gice cya 9 cya Samweli wa mbere, niho muzabisanga. Aragenda aratorongera iyo ashaka ingamiya. Muzasanga yaranyuze ahantu hatanu zishaka. Yavuye aho ngaho iwabo agera aho bita Sharisha, agera aho bita Shayarimu, agera i Efurayimu, agera n'i Benyamini, les 5 collines. Ntabwo mvuze umudugudu wa none cyangwa isibo. Ni ahangaha muri Kinyinya, ni Kimironko, ni Bumbogo, ni Gikomero, ni Rutunga, Kamaro Kayanga, kuri Muhazi Gasagara, Kambo kufatira Ruzizi, Mvasi, niba hari abahazi simbizi. Aho hantu hose hagera ashaka intama, mabingamiyo. Bibiliya iratubwira ngo impamba yamushiranye, agera ugavuga ati, umuhungu aramubwira ati ko nshaka dutaha, abwira umugaragu ati dukate dutahe. Ngo aramubwira ati sinakata ngo ntahe, yego ntabonye bamenye. Kandi ubwo wari umugaragu bivuga, ukurikira ikibazo twagize n'urugendo twagenze n'umuruho turushye, gutaha tutamenye icyo Imana ibivuzeho n'ubuswa rwose. Bose mbabarira, twe gutaha tudashatse bamenya ngo tumenye icyo Imana ivuga kuri uru rugendo. Bamwe muri twebwe bashaka Uwiteka bikiri mu maguru mashya, bakamugisha n'inama, abandi mukamushaka mwahagiye. Byose ni ukumushaka yego, ariko kumushaka kwiza. Haleluya. Bibaye byiza mwabonana utaragenda aho hose. Imana nishimwe. Ahubwira ahantu ingamiya ziri hano inyuma y'urugo. Hanyuma rero twihuse, ngo yaragiye abonana n'abamenya ari we Samweli, akimusanga ku kanunga. Samweli amukubise amaso, asanga yaraye arose ibye. Aramubwira ati ugihinguka ndakubonye nsanga nijoro nakurose. Imana yakumpishuriye ukuri buze wambaye ukuteye kose. Kubw'ibyo rero umvaneho ibyo kwihuta, urarara buke, ejo mu gitondo ngusezerere nkubwiye ibiri mutima wawe byose. Ararara, aramuzimanira, amuha uruhisho rwe, ararya, mu gitondo aramwimika. Mutagira ngo nabo ntibimikwa, ariko ngo nababwiye bimikishwa ayo mu icupa, ayo mu mperezo, ntabwo ari ihembe. Ikindi, iyo umaze kwimikwa mu gice cya 10 havuga ahantu 4 yagombaga kugera. Mbare twasoma aho hantu nze kugera kuri Dawidi yo nguyu. Tuhasome mu gice cya 10 cya Samweli wa mbere, wumve 4 steps ahantu 4 yagombaga kunyura. Duhere ku murongo
igice cya 10 nyine duhere ku murongo wa mbere. Nuko Samweli yenda iki? Murabona rihembe n'imerezo n'icupa nta karitiro. Samweli yenda imperezo y'amavuta yamusuka ku mutwe, aramusoma, aravuga ati, mbese ibyo sibyo byerekana ko Uwiteka kwimikishije amavuta ngo umutware wa gakondo ye? Nuko ubu numara gutandukana nanjye, mukurikiza ntambwe enye, ubu numara gutandukana nanjye uraza gusanga abagabo babiri bari ku gituro cya Rasheli mu rugabano rwa Benyamini i Serusa. Barakubwira bati, indogobe wari wagiye gushaka zarabonetse, kandi noneho so ntagihagaritse umutima w'indogobe, ahubwo ahagaritse uwawe. Iyo ni intambwe ya mbere, yego, ikunda guhura n'abantu cyangwa abantu bahura nayo, yo kubabwira ko ibyo basize bajya gushaka bamenya byabonetse. Donc mbere y'ibindi byose, ibintu wasize uza muri uyu murimo, bakubwira ko byarabonetse kandi wabisize biri aho hafi. Byasaga n'ibiguhishwe gusa ngo ubanze ugende uhure n'Imana. En fait, kuzimira kwazo kwari kugira ngo wowe ubonane n'Imana. Nta muntu n'umwe ndabona winjiye muri uyu murimo atabanje kugira ibintu ahomba. Ashwi niyo wubatse izina warabyise ukuntu, irabanza ikabishwanyaguza, iryo zina rigahagarara, ikabanza ikakwita irindi, wowe ubwawe n'ibintu byawe byose ukabanza ukagira ukuntu witwa, kuko biba bifite amateka mabi, bimwe biba bitarasoze, ibindi nk'ibyo, n'abakozi wambuye, n'abakobwa wasambanyirijemo ngo uri shebuja, ibintu byinshi cyane. Ariko irabanza ikabishwanyaguza ikaguha irindi zina. Intambwe ya kabiri, gatatu, maze nutirimukaho, iyo ni intambwe ya kabiri, ukagera ku giti cy'umwera wita Bora, urahurirayo n'abagabo batatu bazamuka bashengereye Imana i Beteli, umwe ahetse abana b'ihene batatu, undi yikoreye amaro batatu y'imitsima, undi yikoreye imvumba ya vino. Ibyo bintu mwumva birashushanya ijambo ry'Imana. Kugwiza muri wowe iki? Ijambo. Amen. Cya kane, icyo cya kabiri, baramutse baguha amarobe abiri uyakire. Gatanu rero, ariyo ntambwe ya gatatu, maze uragera ku musozi w'Imana aho ingabo z'Abafilistiya ziganditse. Nugera muri uwo mudugudu, urahurirayo n'umutwe w'abahanuzi bamanukana na Neberu n'ishako n'imyirongi n'inanga, bibagiye imbere bava mu rusengero rwo Kanunga. Urasanga bahanura, umwuka w'Uwiteka Imana ari bukuzeho cyane, uhanurane nabo, uhere kuhinduke uba umuntu mushya. Amen. Hanyuma icya kane, kandi ibi bimenyetso nibigusohoraho ugenze uko bikwiriye, kuko Imana iri kumwe nawe. Kandi uzantange kugera i Gilugari, nanjye nzagusangayo, nje gutamba ibitambo byoswa n'ibitambo by'ishimwe yuko ari amahoro. Uzamareyo iminsi 7 untegereje, ariyo faze ya kane. Uzamare iminsi 7 untegereje, kugeza igihe nzaza nkagusobanurira icyo ukwiriye gukora. Bamwe rero mu bantu Imana ihagurutsa bapfa gutirimuka aho ngaho, bahura na ya marobe bakumva byarangiye. Nibwo uzumva umuntu atanga ubuhamya bw'ibyo Yesu yamukoreye, naho Yesu yamukuye, abantu bafashwa, akajya ngo yabaye umwigisha. Mais mettez la différence entre témoigner et prêcher. Guhamya no kwigisha si bimwe. Même na prédication na enseignement si bimwe. Umwigisha n'umubwiriza ntago ari bimwe. Muracyumvise? Yewe nahagereye hepfa agahura n'umutwe w'abahanuzi, agahanurana nabo, ngo agahinduka kuba umuntu mushya k'umwuka mujeho. Nabwo umukozi w'Imana aragira ati, ntuzihutire gutangira, santegereze i Gilugari, banze nze nkubwire ibikwiriye gukorwa. Amen. Tumurenge Sawuli ayobora Abisiraheli, ariko mu buryo bugoranye. Yari afite misiyo ebyiri.
nta muntu n'umwe uza muri uyu murimo Imana ihagurutsa adafite icyo Imana imuzaniye gutunganya. Murankurikiye? ashobora kukirangiza vuba, ntibivuze ko Imana ikuzaniye kizamarana nawe imyaka y'ubuzima bwawe yose. Ushobora kukirangiza Imana ikagupromotinga ikongera ikindi, yego, cyangwa ukakirangiza Imana ikavuga iti okay, genda wicare ntegereze rero ujye mu zabukuru ngusharishe neza. Misiyo ze zari ebyiri. Iya mbere niyo bita vengeance, guhora inzigo. Yagomba kwica abamaleki nk'uko Imana yabyemereye Abisiraheli. Munsi yabwita bari abamaleki mureba, ntabwo muzongera kubabona, nzamaraho kwibuka kose kw'abamaleki, nzabatsemba mbamareho ndi Uwiteka. None yimitse umuntu, ihagurukije umuntu wo gushyira mu bikorwa icyo yemereye ubwoko bwayo. Niyo mpamvu bibabaza cyane kuba muri uyu murimo utazi icyo ikuzaniye. Nibaza icyampa mwese ko muri ahangaha buri wese akamenya icyo Imana yamuzaniye hano, kandi akagikora neza, poliment, attentivement, yego, avec une fidélité et l'innocence. Haleluya. Mu bwere, mu bunyangamugayo, mu budahangarwa. Amen. Gukora icyo Imana yakuzaniye hano. Sifa kwa Mungu. Icya kabiri yari imuzaniye ni ukurera. Murumva kurera? Tubyite wenda éduquer, entraîner, kurera, gutoza, kumenyereza umwami nyamwami. Naho uyu nguyu ari mu nzira. Ibintu bingahe? Icyo cya mbere arabanza arakitsa ubwatsi aragiswata, arakishe, kuko yagiyeyo aho gutsimba abamaleki ararokora gagi, yego, n'ibiduhagire by'intama n'iby'ihene n'iby'inka, ku buryo ngo yazamutse atabarutse asanga wa mukozi wamwimitse haramurinze. Kandi kuva yagenda agiye ibumaleki kurwana, mukozi wamwimitse yasigaye asenga, Mana ugende n'umukozi wawe umufashe bimujyanye bigende neza, azagarukira amahoro, atabaruke nyine arangije misiyo Imana yamuhaye, uzabukoze data wa twese. Mu ijuru bati wapi, byazambye, sohoka umusanganire wumve. Inkiri bwabire, intama itame, ihene ihebebe. Iyo mpamvu ngo yaje hageze abisize nk'epfo yongiyo hasi mu rwuri nk'abafanga harya, ngatereko mwagize urugendo rwiza se, ndati vraiment Mana yabanye natwe rwose, mwararwanye muranesha mugera ku mugambi, donc bigenda neza. Ti vraiment narabishe byo abamaleki. Ahita ambwira ati none se ko ndimo kumva inka zabira n'intama zitama, ibyo ntibiravaye. Ati ibyo ni ibintu by'ibitambo nzamukanye kugira ngo tuzabitamire Uwiteka. Ahita ambwira ati reka turebe, jya kunyereka ahantu biragiye. Asanga gajya byicayemo, amubwirira aho, aramubwira tumva, kuba waragiye ukirengagiza iby'Imana yagutumye ukishyiriraho ibyawe byo kurokora, ibi bitambo ntabwo Uwiteka yabigutumye. Ntabwo Uwiteka akunda umuntu, Uwiteka akunda umwumvira kuruta uko yakunda umuzaniye iki ibitambo. Ku cyo wakoze ricyo, wabaye umupfu, wizaniye akaga, wizaniye ibyago. Uwiteka ubarambwe ngo ahise guca ku ngoma, arakwirukanya gukuyeho. Mutekereze bashiki banjye bene data, kugira ngo umuntu akurwe ku ngoma ubwo ngubwo, Imana ihite ibwira Samweli kujya kwimika uzamusimbura, kandi nyiri ingoma agihari.
bimwe nababwiye mu gitondo, ifata igihugu ikagiha abantu kandi bene cyo bakikirimo. Iyo formule murayumva? Yarangiza akavuga ngo nkwimikiye ku mwami w'Abisirayeli kandi umwami agihari. Izadukoraho rega, igira amasezerano aho azadukoraho. Imwemerera ubwami kandi umwami agihari. Icyo biri tubwira ngo kuva icyo gihe umwuka mwiza w'Imana yamuvuyeho, uva kuri Sawuli, ngo akajya ahangwaho n'umwuka mubi. Nibwo rero Imana yabwiye Samweli amagambo twasomye, amubwiye iti ariko ngo Samweli yari yagiye hasi ku mavi yahanjaga yasenze yinginga Imana, mana uko wanduhirije ikikwiri kwimuka umuntu nkuriya, umuruho byanduhije, ijoro namuraranye, inyama yavuvuye iwanjye, amaguru n'amatako byose, ngo mbonye umushyitsi, mana kuntu namuherekeje akasozi kose nkamumanukana akanuka kose nsuka amavuta, none ndebera rwose, Uwiteka Mana umutugarurire Mana, Rabi Mutagatifu, wongere umugarure mu bwenge bwawe, mu bwiza bwawe, uko yingingo imva Imana iramanutse iti umva caceka, utaravuga ngo namina, utaravuga ngo amina, hora uzagezaho gusabira umuntu nanga. Maze iminsi mbwira abanyamasengesho nimwitonde, ariko mwitonde ko n'amasengesho mwatangiye kuyagurisha no kuyacuruza, ku buryo umuntu ajya mu bushimu ugasigara umusengera, kazapakiramo ubwato usenga, bikazagera Tanzania usenga no ku cyambu Dar es Salaam uri musenga uyarimo, kandi yaradwaye indaya. Urumva usengero wari we yasize umugore apfira indahangana nta niposho, yitwaza indaya yatungiyeyo Mombasa, Dar es Salaam, mu icumbi, muri hoteli, mu modoka, muri kamyo, hanyuma ngo ukajya kumurarira akanyarira utungwa n'imbeho mu bukurya. Mbona uko yasize ibirayi biro 50. Ni isoni. Icyamba wajya ujya gukoza ivi hasi kakubwira iti haguruka witahire, haguruka wikwanjurwa, uwo nguwo ndamwanga. Dore singibi uzageza gusabira umuntu nanga. Ubundi buriya ntabwo nkuyeho gusengerana no gusabirana. Bibiri twemerera kubabarana n'ababaye, kwikorerana imitwaro, ariko urakikorera umutwaro wundi muntu wikoreye, mwese muhingutse imbere y'Imana kimwe, kandi ari umunyamasengesho n'usengera ibabone en présence imbere yayo ibabone. Kuko Zaburi 84 iravuga ngo umuntu wese wo muri bo aboneka mu maso y'Imana i Siyoni, kandi bagenda bagwiza imbaraga. Yesu adufashe cyane. Namubwira none rero haguruka aho ngaho, haguruka. Haleluya. Mwumve impinduka, mwumve iki impinduka, mwumve n'uburyo Imana ihinduye imvugo. Haguruka ujye mu rugo ufate iki, kandi nishupa nanone ufate ihembe. Data wa twese ashimwe. Ufate iki kandi urisuke mwiki acagate, uryuzuze riboga boge ritya, donc rigende ricubanga nawe akatwa nyine amavuta nuko atameneka nyine, urumva ushyiremo rigende rikora ku mufuniko gutya bene hano kurya. Maze uhaguruke ujye kwa Yesayi i Betelehemu. Harimo akantu kanryoheye pastor, akantu kanryoheye, kandi buri muntu uryoherwe ajerwa n'akantu nyine gatoya. Nakubwira se ariko Mana we, n'akantu mwese ntazi ko mukunda gukoresha, akantu kavuga ngo niboneye, kanyisha ako kantu kasubwa mbere tumye ahantu, ariko akantu kavuga ngo niboneye umwami.
namwiboneye. It means ni njye wenyine, njye ubwanjye wamwitoranirije. Ntabwo nabwiwe, sinabisabwe, nta lettre ibisaba, nta buhamya, ni njye umwiboneye. Namwiboneye. Hallelujah, hallelujah. Yemwe biri data, imubonye mu bahungu bangahe bavindimwe? Bangahe? Barindwi. Tungu niwe wa karindwi. Barimwe abantu bize kabisa, bibimene niko tubita. Wa muntu yarabayeho mu buzima bwe bwose bwaranzwe n'iki? N'ishuri. Akiga hafi y'iwabo, akajya hirya y'iwabo kure mu yindi ntara. Ku gihe cyacu hari hatatu, ni Butare. Ku gihe cyacu hari hatatu honyine mu gihugu, ni Butare, ni Rwamagana muri Serari, hanyuma rero n'irikuru rya gisirikari, superieur militaire. Naya ibintu ni bitatu. Manuka ujye Butare, yego, umbajije liste yabizeyo nakikubwira ubu. Biranze se nta mutwe, Rwamagana mu myuga. Biranze se zamuka baguhe iki? Butini na Simoko. Mva kababwire, Yesu Kristo werawe, ubuzima bw'umwana bwabaye ishuri. Kandi umuntu wize neza akashena nta gusibira cyamukundira, imyaka arayibara pe, arayibara. Kabati dutangirira kuri 7, mumva nehe bije imyaka 3 n'itandatu mubyoroshye. Ni ibyanyu byine hangaha byavuga. Dore kuri 7 nzaba ngiyeyo. 13 nabanagire primaire. Secondaire nyinjiramo 19 ndabanyidomya hakadomo gutya nyifunitse. Yego. Kuri 20 ntagiye kaminuza. 3 lisansi. Ibaye ngaho ngo 22. Ni 5 n'irindwi gutyo masters na PhD nzabitwara icyarimwe California. Nuko byari biteye, nuko byari bimeze, nuko abantu bizi. Ariko se bagarukiraga he ugira ngo twagiraga bangahe? Urangiza 6 yisumbuye yaza gace bikuba. Bagiye kumutwaza ivarize kuyimwikorerera, hari hatari hazi ifite udupine. Ubunze twaba turiho bwo wadukurura mu mikukuri wanyu, mu mikoki, mu miferege. Ibeshye yukurusi gana intuza gityo. Ubwo no ngo uboneje hahandi hejuru nababwiye. Ubwo n'umwana w'umuhungu wasuye iwabo agiye kubereka ko yambaye. Uzi ko umuntu yambaraga akambara shene y'amasasu ari yakora kuri mitraillez, akayambara mu gutuko atya, andi akayikinyera atya kugira ngo aje kurwana na FDLR. Ko nta gitero kiri, ko nta gitero kiri gikomero. Uyu mwana uzanye ibi bintu ishyano ry'imbunda kandi itari Kalashnikov ni zineze ejo bundi. Kindi kirekire cyarobaho rwose gitya. Uyu mwana atumara no kwima. Nuko abantu bose bakamurebera mu rutoki ko mwene runaka yambaye, bana bakaburera mu mihate mu miyenzi. Yamara gutirimuka akaba ari bwo batangira kubiganirama atashye. Kandi yaba araye aho azahamara iminsi, uwo murenge ukabutekanye n'imbwa zose bakazirika. Abanyamashuri bose buzuye kwa Yesayi, yego, biza amafakulite atandukanye.
none Imana nkunda nizera ngo yiboneyemo la coriandra severcres ngibonye monde Dawidi illettré. Dawidi utagira urukweto rufunze, nta rusongoye, nta rubwase, ni rugabire. Dawidi nta congo, Dawidi nta gapantaro nkako, Dawidi afite isinde. Urukabutura rwataye ibara rusa n'amase. Dawidi afite uburondwe hano mu ntantu mu mayasha, akagira ubundi burondwe hano munsi y'amatwi n'aha mu ngiro z'ikibuno. Dawidi ashitura inka yarangiza kwishitura. Ababaye mu nka ntimubizi? Ni mubimbwire mubihakane nyiraha. Abantu babaye mu nka warishituraga warangiza nawe ukagira ute kwishitura. Kandi cyane cyane twebwe twatujyagaho ni twaturengo dutoya. Duto tumeze tw'umutuku dusa n'ibiheri. Ibyibi by'urusho ntibyatujyagaho. Nguwo Dawidi. Ariko mwamwumvise da? Isayo n'inzarwe byarivanze, amaganga n'amase birivanga, ntiwatandukanye impumura humura. Gusa icyo nkundira umuntu wabaye mu nka, ubwo nta mvunja ziba zirimo, nta myate. Ntibibaho Yesu. Buriya nicyo tuzikundira. Nta muntu wabaye mu nka ugira imyate, icya kabiri nta muntu wabaye mu nka urwara imvunja. Yanyura he? Yinjiriye he? Aha hose hagati y'amano haba hahomye isayo, amaganga, inzarwe, kandi nubwo wakoga isabuni ugashyiraho n'icyangwe, ntabwo iyo mpumuro y'amaganga n'amase igushiraho. Imbaraga sero zikaba zizirana nayo. Inka murazizi zirakabyara, nta makuru yazo mufite. None Imana vraiment ngo yiboneye umwami. Haleluya! Ngo Imana yiboneye umwami kandi ishyiraho adresse tagira ngo kujya mukozi wayo atayoba. Namubonye kwande kwa Yesayi. Yesayi uhe i Betelehemu. Umva se Yohana nimero z'urupangu yo kuzikiraho. Porutaye nimero ku muhanda wa Kagugu. Namubonye. Fata ihembe. Bibiliya yamubwira ngo Samweli abaza Uwiteka ngo Uwiteka we, ubu ntushyize mu kaga kumva untegetse kujya kwimika umwami undi akiriho, acyafite bodyguard, acyayobora, acyajya mu kazi, acyafite skuti, ngo nijye kwimika undi nkozeho bazanyica. Mana mbwa ngo nugenda wayura bazakudiha nyine. Nugenda wasanyaga tuzakereze nje kwimika no bazakumena byo. Sagende mu bwenge vuge kuje gutamba. Haleluya! Imana ishobora kuba irimo kuguhagurutsa undakiriho. Don't cry about that one. Wisakuza kuri ibyo bintu wibinabivuga, winabirata, wimabikora, singo ubwira abo mwiganye, tumva harahari se buri byanga haraharira hasigaje amazuba ya genda hari kabisa, urumva genda hari ahubwo muncungira imfunguzo. Umva baza gucungira gutese. Umva menya ko guhagurutswa ngukore no kwicara mu ntebe y'imirimo biratandukanye. Tondewe iryo mwungu sibe ibamba, iryo mwungu ujugunye ibamba. Ni Kinyarwanda kivuga ngo itonde mu byo urya gira ibyo uvanamo, mu byo uvuga gira ibyo ugabanya. Dayeri bene ayo masezerano ntibayarata. Nta n'ahantu Imana igiye avugira uri kumwe n'abandi.
imana yacu yarantangaje cyane. Narasenze ndi ahantu umunsi umwe ndasenga muri groupe y'abantu kandi batari bakeya. Imana iruruka ivugana natwe, turuka nk'ahari iravuze irakubwiye, igeze hari irabwiye umuntu, irakomeje irakubwiye nawe mama, iravuze nawe kuganirireho irakubwiye, si ukongorera gutyo. Iravuze bose. Uwo muhanuzi ngo ajye kungeraho, onagiye mu mbaraga nyinshi, atangiye gushakisha ahantu yavana ikaramu hafi aho. Yego ababibonye bamuzi baba bayimunagiye kare, bayimuhaye tangira guhurumba ahantu yavana ikaye n'urupapuro, barayimunagira nayo bamuzi, ashishimuramo agapapuro n'ikaramu, aratangiye aranditse. Ugutangiye gushakira muri alphabet zimuzi, nicyo kintu cyanyu kinyobera. Wishakira muri alphabet no kwandika we bisomwa n'abanyamwuka. Aranditse ashyira akadomo kitso, arangira akazingazinga ati wowe uzanshake. Mwumvise yagateye nde? Ngewe. Wowe uzanshake. Muri ndi jambo hari ibintu ntakubwirira hano. Kuko ibyawe ni mystère. Ibyawe birenze ibyavugirwa aha. Niyo mpamvu bashiki banjye bene data, hari ibintu udakwiye kubwira abantu ko unabifite mu masezerano. Ceceka. Mwabe nadufashe cyane. Dawidi arimikwa. Haleluya. Dawidi akimara kugeramo, amen, nifuje ko muri uyu mugoroba Imana impaye byanga bikunda mbabwira impinduka yahise agaragaza. Imana nishimwe. Naratangaye inshuti zanjye, akimara kwimikwa asutsweho amavuta, ibisazi bya Sawuli birenga urugero. Mbere ngo wari umwuka mubi gusa ujye umuhagarika umutima, siko handitse. Ariko ngo Imana imare kwimikisha Samweli amavuta mu ihembe, birenga imyuka mibi, birenga kwicara mu nzu akiganiriza, bifatira intera yo guhoboba no guta inkonda no gusohoka ashaka kurwana. Ari byo bifata indi ntera, babura ikindi bamukorera. Natangajwe no kumva umuhungu umwe aho ngaho avuga ngo umuti wakiza databuja. Nuko twabona umucuranzi w'umuhanga akajya mucurangira. Ibyo yarabibwiwe nande se? Yarabibajijwe nande se? Yarebanye se undi musazi wundi uwuhe uvurwa n'umuziki, ariko ngo akaba arakavuze naho ni inzira Imana iciye. Ako mukumve, nzi ko hari igindi gihe twakavuze ndiko arabangura, ni inzira Imana yari iciye ngo aho kanta kavuge. Hanyuma bamubajije bati se uwo muntu yaboneka? Ati ndamuzi, ariho njye namubona ndamuzi. Arahari Dawidi mwene Yesaya i Betelehemu, ni umucuranzi w'umuhanga, ni umuntu witonda, ni umurwanyi w'umunyambaraga. Aramuvuga ibintu bigera nko kuri 7, asoza avuga ngo kandi umwuka w'Imana ari muri we. Mana nishimwe. Niba ushaka ko Imana iguhagurutsa ikabivugana nawe ibyo kuguhagurutsa, banza ugire ibintu wavugwaho kandi byiza.
banza ugire ibintu wavugwaho byiza. Haleluya. Wivugaho igisoro, wivugaho amakarita, muzungu, iturufu, inganda, no. Musaraba n'amakaro, no. Abyinira hanaha, acereza hanaha, no. Hanywera hanga muri aka kabari, taburete irazwi bamwanditseho izina. Ibyo se ibyo ntibivuga ku muntu Imana ihagurukije. Haleluya. Nubwo abantu barimo baganira, hari ibintu ndakwiriye kuvugwaho. Mwami nashimwe. Bibiliya yambwira ngo bahita batuma kuri Yesayi i Betelehemu bamutira. Baramumutira. Ko ari nko kumutira. Ngo yaraje akoze mu nanga cy'agato gusa. Umugabo barakize. Ngabo ngo yifata arya. Haravuga ngo uyu musore ni wahehe. Ati ni mwene Yesayi i Betelehemu. Karibu shaka, karibu. Karibu rwose. Saho nkuye mama. Nuko. Ariko ngo uwo mwanya aragati rero ndihuta. Unenje kureba ukuntu umurwayi ameze ngo ndebe ko ari Imana yanshoza gukora. Ariko mu by'ukuri saa munani ndaba mbyaguruye. Undeze ibyagiye. Kubyagura murabizi? Tahira ni bande? Abatabizi ariko abure bimanika. Abatabizi kubyagurura. Mama we. Rero ndimo kwigisha ijambo abantu batumvise. Umwuka nuva mbwiye ngo iryo ngyo nturirenge utarisobanuye. Nuko mbana n'Imana buriye. Kubyagurura ni pause ku matungo. Ni pause ni ukubyagira mbese. Donc kubyagira ni pause, kubyagurura ni ugusubirayo. Nkuko muvuga gusubira ku kazi. Muvuye muri pause. Kubyagira ni ukuruhuka kwazo. Kubyagurura ni ukuzisubiza mu rwuri. Atunda ninje mu by'ukuri kubera ko amatungo yarabyagiye. Ariko ndongera nahure. Ubwo ibyo rondagiye. Abaragiye kujya kwahura. Yapfuye kurenga ku gishushu. Sawuli arahemeka, Sawuli arakanura, Sawuli arakebanuka, umbura ruraza kandi abayerebaga. Problem. Ubu se turagarura Dawidi uyu mwanya. Arara atyo, arara nabi. Mu gitondo bizana bajya kuzana umucuranzi. Ngo akore mu nanga atya, umurwayi arakira. Ndihuta kubera ko uyu munsi isaha gushorera ageze. Iki kintu cyo gukora ataha, abandi mwitanya kabyizi, mutekereze kugira ngo ari we akemera atyo kandi adahembwa. Nta mubyizi urimo, ntabwo ahembwa, ntibamutegera, nta déplacement. Yego? Ariko arabyihanganira. Twibukiranye ko aho hanemo kuza gucuranga naho yabwiwe azaba. Naho afite isezerano ryo kwicara. None arimo arahaza agira ate? Ataha. Ariko arihangana. Kandi ntabwo yigeze amucurangira ngo ati ariko ubundi nagucurangiye yikwica. Kuko rwose umuziki waguhuhuye ko nubundi ahangaha aranye. Kirazira kikaziririzwa. Ibivuga curanga nk'utaha kandi wihangana. Nubwo ufite akantu bitse mu mutima kuko uzahakorera. Curanga utahe muhu. Curanga utahe. Bibiliya ntitwereka imyaka yacuranze. Ngo kugeza ubwo, haleluya. Ibintu by'Imana n'abantu ihagurukije ni process. Kugeza ubwo umwami ubwe akoze ibaruwa, amen, ivuga ngo ku mukozi w'Imana Yesayi i Betelehemu, nkwandikiye ngusaba kumpa burundu kundundurira uwo mwana Dawidi, kuko mu by'ukuri hari igihe mererwa nabi atashye. Nagusabaga no kumumpa kuko hari igihe ndemba yaje, urumva. None tukabana kuko mu by'ukuri umutunyiza uri mu maboko ye. Rero umumpe burundu, sifa kwake. Haleluya. Urumva kabaruwa ariko. Urumva kabaruwa.
akabura kagusaba ngo uze burundu, uze kuba ibwami burundu, utaje kandi kuba umwami. Haleluya. Oh, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Yesayi yandika ivuga ngo ndamuguhaye, ntacyo wagombye kwifuza ngo kibure mwami. Yamberaga mu matungo ariko nta kundi, yarungira akamaro iwanjye niyo nagiraga, ko ntagenda nzaziragirira, kuko Aminadabu ntabyo azi, Shama nta makuru. Ubwo nyine zizarumanga zirapfuye, ahubwo zirapfuye. Nuko aragenda arayitwaza yijyanayo. Natangajwe kandi nababajwe nuko agezeyo, aje kuhaba permana. Yego, nibwo yatangiye kujya mutera icumu. Amaze gucuranga, agacuranga, umwami yakira, aho kwishimira umuntu umukijije ngo amushimire uko yajyaga bigenza mbere, agashaka iki? Icumu hafi aho kari muboneza. Ibaze, nta zindi ntonganya, ntaki. Turagendana? Mutekereze ngo hari umunsi ryamuciye ahangaha munsi y'amatwi. Hari umunsi yari yapimye umutima, rihita ishati gukera y'ubururu rifata mu rusika. Mbibutse ko afite ibaruwa yamuzanye kuba hano, bitandukanye na mbere akigira ate agitaha. Buro ntiyahunga, yavana rekomandasiyo. Rekomandasiyo afite, ibaruwa afite n'imuzana kuba hano. Ngaho ibaze nk'ibyo bintu kukubaho urimo urahurira nabyo ibwami, aho wabwiwe kuba umwami. Nihuse cyane, niyo mpamvu igihe ngo cyaje kugera, Bibiliya ivuga ngo Dawidi ubwe, mfite ibintu byinshi ndenze ubwo, ngo aravuga ati aho bigeze nkwiriye gushaka uwanyimitse, nkagira icyo mvugana nawe. Arakurikirana amenya neza uwo mushyitsi waje aho yari yaturutse, ko yaturutse aho bita Iramatayimu, Irama. Arahaguruka ajyayo. Amen. Agezeyo ahingutse nk'ariya Samweli amubonye ati nimurebe, nimurebe. Niko sha ujute kusiza umurwayi. Umurwayi ntawe ngo umurwayi araho nibereye, ahubwo ninjye arembeje. Cacaka, icara nkwibarize rwose, sinanatinda. Ati tukuza Imana, ati oya memuretse mbanze ngira icyo nkubaza. Mbere y'ukuzi wacu hari ahandi twari tuziranye? Ndati ntaho. Niba ntaho se, biriya bintu byanyu ko nta baruwa nigeze nandika mbisaba, ko nta lettre de demande yanjye mugira, waje uti? Cyo ni icya kabiri. Icya gatatu, se umuntu wese mumaze gusukaho biriya bivuta byanyu, ni kuri yamererwa, abaho ukuntu mbayeho, aba mu muriro nk'uwo mporamo, ahora apfa buri munsi, bamugera amacumu, niko abaho, ni kuriya. Mbabure mbwire ko wabaye hurya. Samweli asanga yabaho, ntiyahuye nacyo. Umve ko Imana iguhagurutsa, uzaba ufite iyawe stage. Ntibivuga ngo iby'umushumba yahuye nabyo n'ibyo uzahura nabyo, uzagira ibyawe kandi bikomeye. Ngati Dawe, ihangane nabyumvise, urakomerewe, komera kandi. Ntabwo navuga ngo haraho nari nkuzi, mesoruma kimwe nakubwira nuko Imana yakumbwiyeho. Oh, haleluya. Ako kandi ukamenye ko ari Imana yabivuzeho. N'uyu munsi wa none, bimwe mu bintu ntegereje Imana yambwiye, kongera kwibuka ko ari Imana yabivuzeho, binde mu mutima, kumva nawe nuko kumva nkomerwe nuko iyabivuze ari irimo kunyuza aho biri. Irimo iranyuza mu nzira inganisha aho biri.
Imana nishimwe. Ati buriya naraje nyine mu bwenge budasanzwe ndakwimika, nkwimika babanje kumurikira abandi, ihangane nyine niko bigenda, ariko icyo nakubwira nuko naje Imana yakumbwiyeho. Yumva baye nkukomeramo kanzinya, yumva arahumurijwe, ati kandi humura ko isezerano rimera. Yamubwiye utuntu twinshi nyine twakibyiye twagishumba. Bibiliya irambwira ngo akiraho rero yaje kubaza iby'Imana kwa Samweli. Sawuli ngo amenye ko ariho Dawidi ari. Ku gasozi ka Rama atuma intumwa zo kukagota. Ziragenda zirakazenguruka zirakagota, muzi ko ngo zigikubita amaso kuri ako gasozi zirimo zipanga ukuntu zakazenguruka bakoza mbushi. Hakumanukira ikintu bita umwuka wera. Mama ye, kandi ngo mwuka ndi wamanukira aho bari, aho gumanukira Rama, ahubwo wuzura kuri Rama, Rama irabasagurira. Mwuka aramanuka basanga mu kabande gakikize Rama. Uri ku cyombo atangiye kuvuga mu ndimi maze kandi ngo niwe uyoboye indimi kandi zo mu ijuru z'umwuka iz'abandi bose batabasha kumva. Yakebuka agasanga inyuma bose buri wese arimo aravuga urwe, bari mu mwuka. Gere no kubakatisha pari komandoma biramunanira, abakatisha amarenga bawutahamo barimo mu mwuka mu ndimi. Bayimutse mu rugo babwira boss bati nyakubahwa tubabarire, ngo mbabarire nabatumye mayiti ya Dawidi, se niyo muzanye. Ati nyakubahwa wakwitoza tukakubwira umwuka uri Rama nawe ubwawe. Hagati we baginga basivile gusa asone mwicara hariya vuba, atumira irindi tsinda. Iryo tsinda rigezeyo ry'umwuka yabafashe batangiye gucurika akabane gutyo, arabafata abafashe bagarukiraho bo ntibanakizaho n'ikintu cyo kuinsista. Batanga raporo, nyakubahwa afata umwanzuro wo kwigirayo we ubwe. Ati ntihagire n'ungi inyuma byo kundinda, no ndijyana asoni ngene ndeba uwo mwuka uza ku muntu afite gahunda nk'iriya anesoni kisunga ndawuhabwa. Hari unshaka jewe, hari unasabye kagende ya papa mw'ijuru bati niwe twashakaga. Awuzura avanamwo ingofero, yuzura undi wo kuvanamo ikanzu, yuzura undi wo kuvanamo isengeri, yuzura undi wo kuvanamo ipantaro, yuzura undi wo kuvanamo n'utwi imbere. Birambwira ngo akesha ijoro azenguruka inzu yo kwa Samweli ahanura ngo Dawidi uri umwami, Dawidi uri umwami, Dawidi uri umwami, ni wowe uzaba umwami, Uwiteka arakwimitse, Uwiteka arakwimitse. Ndetse abasobanuzi bavuga ko ibyo yavanagamo byose ngo byari amarenga arimo yambika nde umwami umusimbuye. Amen. Dawidi arayobora, haleluya. Imana irabikora. Nyuma yaho Sawuli yaguye aho bita Gilibowa, kandi Imana yicaza Dawidi neza ku ntebe. Umugore ko Abigayili yari yarigeze kubimubwira cyagiye giye kwicakwa n'abari. Bamwe ati cyampa ibirori byawe ndabizi iby'Imana kubwiza bisohoza, icyampa ukazabifeta ukazabiserebra nta mutima gucira urubanza ngo wavushije amaraso. Ndashaka gusoza mvuga ku wundi muntu Imana ihagurukije ngasenga Imana. Haleluya. Igitabo cya kabiri cy'Abami ibice 22, igitabo cya kabiri cy'Abami ibice 22, ndahera ku murongo wa mbere ngere ku murongo wa 7.
igitabo cya kabiri cy'Abami ibice 22 mbere ku murongo wa mbere twihute. Yosiya yimye amaze imyaka 8 avutse, amara imyaka 31 i Yerusalemu ari ku ngoma. Nyina yitwaga Yedida mwene Adaya w'i Bosikati, ariko we akora ibishimwe imbere y'Uwiteka, agendana ingeso nziza za sekuruza Dawidi zose, ntiyakebakeba. Kandi umwami Yosiya amaze imyaka 18 avutse, atuma umwanditsi we Shafani mwene Asariya mwene Meshulamu mu nzu y'Uwiteka, ati zamuka usange Hilukiya umutambyi mukuru, umubwira bari feza zizanwa mu nzu y'Uwiteka, iz'abarinzi b'urugi basonzoranije mu bantu, baziha abategeka imirimo yo mu nzu y'Uwiteka, kugira ngo zihembwe abakozi bo muri iyo nzu y'Uwiteka, basa naho isenyutse, nk'ababaji n'abubatsi n'abubakisha amabuye, kandi izindi bazigura ibiti n'amabuye abajwe byo gusana inzu. 7 Ariko izo feza babahaye ntibagombaga kuzibamurikisha, kuko bakoraga ari abiringiwe. Amen, haleluya. Amateka ya Yosiya nuko Yosiya nguyu Imana yamuhagurukije ngo irambiwe ibyaha by'abami, kuko abami uko basimburanaga ngo buri mwami yakoraga ibibi biruta ibya sekuruza cyangwa ibyase. Uwimye ingoma wese agakora ibibi ameze nk'urutanwa cyangwa nk'urushanwa nande na se cyangwa sekuru, ibyo bibi bigenda bikura. Nawe wumve uko abami bagiye basimburana, umwe akora ibibi biruta iby'undi, undi ugiyeho akarusha abamubanjirije, ugiyeho akarusha abamubanjirije. Ariko Imana ihagurutse uyu mwana yimikwa afite imyaka igahe 8 y'amavuko. Niwe wari yari mutoya mu bami bose. Munsi yafasheho akadisikuru ke uwo munsi yimye, ngo aravuga ati bikeya numva mu myaka ngize, ngo abami mwagiye mukora ibibi, mubabaza umutima w'Imana. Namenye amakuru ko Imana iheruka umugabo ukiranuka ku ngoma yande ya Dawidi. Ndashaka kugaragaza impinduka, ndashaka gukiranuka, nkabana n'Imana, nkakorera Imana nkiranuka. Amen. Nkagendera mu ngeso za data nakoza sokuru Dawidi, ntakebakeba. Ni uwo mugambi mfite. Cya kabiri, nje gusana inzu y'Imana. Muri iyo minsi Yerusalemu hari amaze iminsi hashemwe. Haleluya. Abantu bose batangazwa n'iyo disikuru, kandi kuva uwo munsi bemera gufatanya nayo gushaka Uwiteka. Imana nishimwe. Ubundi asana mu nzu y'Imana. Ikindi ngiye gusorezaho, abatega ikintu ariko ntabwo nakita umutego, aravuga ati ubu ngiye kubasuzumira muri iki gihe cyo gushaka Imana. Rero bintu byo kwiba, mwiba amaturo, mwiba y'inyubako, mwiba y'abarwaye, mwiba ay'ibyuma, mva reka ngwire nanjye mpagariza iki kintu bita audit. Nta audit izabaho yo kugenzura umutungo winjiye n'ibindi. No, mugende mukore nk'abiringiwe, uzagira ibyo ariganya cyangwa yongobeza, Imana izabimwibarize. Abantu bose batavuga ati nikuze uyu mwami dufite none aratubeshaho, uzi ko uyu ngaya duteje Imana kuruta abatwodita. Buriya mu by'ukuri umuntu ukubwira ngo genda ukore wiringiwe, abaguteje Imana naba no kubwira ngo ku cyumweru gitaha hazaza audit. Byumbi kabihimba bwa bufagitire mujya kugura, kajya kubushaka, ibintu byose ukabishaka, tware site tudashinga, kabirundarunda. Yego ni ibinyoma mu bindi, ariko nibuka twegeranya kubya bavuga ati audit vraiment yagenze neza, yari afite ama pièce yose. Yego Mana yanjye, ama pièce avuye he? Ngo byane ko sibiri justificatif kabisa, biri justifié, ndi mu bijori. Mabyahehe naba nawe audit yaje, ariko ahitaje nuko ko haza Imana.
urumva ari umuntu aba agushyize mu rubanza cyane ngo akora atyo. ndagira mbabwire ko iki kintu cyabereye uyu mugabo Yosiya cyamubereye umuti wo gukira kw'abantu bose mu mitima. Ababaji, abacura, abahonda amabuye n'abajya kuyagura, abajya kugura ibiti n'ibyuma n'imisumari, bose bagendeye muri icyo kintu. Urumva ntibakinjire muri mwe, ariko buri wese yagiye akira amanyanga, undi akira amanyanga. Umwe akakira muri uku kwezi, undi akajya mu kwa 11, undi akajya mu kwa 12, undi agatangira na bona, avuga ati mva kuri iyi bonane nge n'amanyanga biracukubiri. Gutyo bagenda biyeza bejejwe n'uyu mutima wiringirwa yababwiye. Amen, amen, amen. Rero hari igihe kije kandi Imana igikeneyemo abakozi, ariko irahagurutsa nde? Irahagurutsa nde? Kwibaza ngo ariko ubundi buriya mumenye ko Imana yigira iteganyamigambi n'iteganyabikorwa. Mwibwira se ko uyu mwaka w'2020 idakeneye abakozi? Ugiye kumuza se abandi bagiye hehe? Uzibere kugeza ahubwo ubu se haguye bangana iki wabonye? Ubu se igihe impanuka zabereye iyi Rubengera, iyi Kayonza, nta bakozi b'Imana bagiyemo? Uzi Ethiopian yahetengije 58 nta bakozi b'Imana bapfuyemo? Hari Ethiopian n'ahandi henshi, bamwe barapfa, abandi bakagwa, bamwe barataha, abandi bakananirwa. Imana ikeneye abakozi, ariko urumva uri ku rwego yahagurutsa, uri ku rwego rw'umuntu yahagurutsa, kandi wumva utari waba umwiringirwa, wumva utari waba wa muntu watumwa ngo asoze ibyo wamutumye, utari waba wa muntu wabitwa ibintu ngo ubibike uzabisubiza uko byakabaye. Gusa uri umwiringirwa, uri umuntu Imana yahagurutsa iguhakurikiye. Se bwo wazana impinduka. Mwama dufashe dusengera icyo ngicyo. Haleluya. Ejo tuzavuga n'ibindi, ariko Imana ibamere umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Muhaguruke dusenge Imana. Iyo ngusabye Yesu kuzi wanjye, ugomba nshaka ko wamara ubwoba. Umunyabyaha umfata unkomeze, kuko nshidikanya sinkora ibyiza, singikora ibyajyaga binezeza. Ubu nkora ibyo nikoresha, singikora ibyajyaga binezeza. Ubu nkora ibyo nikoresha, ngenda imbere yawe ndi umwana muto. Icyo nkwiriye ni ugufashwa rwose mu bintu byose, mu kubaho kwanjye, mu gihe ngeragezwa muri iyi si. Nkomeza Mwami, singendeye nyine, umbe hafi mu rugendo rwanjye. Nkomeza Mwami, singendeye nyine, umbe hafi mu rugendo rwanjye.
Mana data wa twese, Imana nyiribihe, Imana nyir'umurimo, Imana iz'abakozi ab'iki gihe n'ab'ikizaza, ndagushimiye kuri iri jambo ryo guhagurutswa no gukoreshwa iby'ubutwari. Mana, hagurutsa abakozi, ariko uhagurutsa abo watunganije, uhagurutsa abakozi bejejwe, uhagurutsa abakozi wateguye mu izina rya Yesu Kristo, kandi ubahagurutse mu mashami yose y'imirimo ibera mu nzu yawe, kugira ngo hatagira na hamwe hapfirwa ubusa, cyangwa hamwe hagaragara icyuho, cyangwa harangaweho, ahubwo hose abakozi bawe mu ngeri zose ubakoreshe, abatera inkunga umurimo, abigisha, abasenga, abakora imirimo yose yo mu nzu yawe. Uhagurutse abakozi ariko wateguye, wejeje, kandi baje gukora mu gihe cyabo no kugaragaza impinduka. Ndagushimiye Kristo, ngaho rubeze batunganye, bategure, abo ufata nka Sawuli ubafate, ariko bahindure mu izina rya Yesu Kristo. Abo wiboneye nka Dawidi, ko kubibonere kandi ubimike, ubakoreshe mu izina rya Yesu. Kandi bamwe bakiri mu ntambara, bahanganye na Sawuli, bahanganye n'amacumu, bahanganye no guhigwa, bahigwa bukware, ubarindire muri ubwo buvumo, ubarindire muri ayo mashyamba, ubarindire muri iyo myobo, ntibananirwe urugamba ngo barambirwe, kuko igihe cyo gukora kizagera. Ubakoreshe. Haleluya. Ndagushimiye data, ngaho bagireza kandi ubiteho, toro jya komeze kuririnda mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Amen.